Yeah, what's poppin' my people? Nizere ko mumeze neza cyane by kaze none hano kuri The Focus. Dutangiye mu gihe kimwe 1997 nyuma yo kugera ku mwaro muri Bulgaria kugira ngo bapakire imizigo. Kapiteni w'ubwato Elliot abwira mugenzi we Wojciech kugira ngo yangaje abandi bantu bagomba kubafasha mu rugendo bagiye kujya mu rwerekeza London mu bwato bwabo bwitwa Dimitri. Arero Wojciech koko nawe nibyo yahise akora yatangaza, hanyuma nyuma ajya kureba bitabiriye aho harimo umusaza umwe wari uri kwitaka ariko Wojciech ameze nk'atamukunze. Arakomeza yo kugira ngo arebe n'abandi bakozi agahita kubitana n'umutipe umwirabura aho umudokteri witwa Clemens. Anga rero nubwo uyu Clemens afite ibishoboka byose byatuma agomba kwiyunga kuri bano bantu bajya muri Dimita, ariko Wojciech amubwira yuko mu bwato bwabo nta mudokteri bakeneyemo, hanyuma bikanarangira yifatiye wa musaza upfuye ijisho n'undi muntu umwe agahita basaba kumukurikira kugira ngo bajye gutangira gupanga imizigo. Ariko igiye Wojciech yageraga mu bwato, mugenzi we bakorana Olglen yaraje amubwira yuko umusaza wo muri karitsiye wabahaye ikiraka cyo gutwara imizigo aba yangiye bakozi be kubafasha gupakira imizigo. Igihe rero Wojciech yari kwitotomba yibaza impamvu umusaza ashobora kwikorera ibintu nk'ibi ngibi, wa musaza yisaza ahereza amafaranga menshi Olglen, hanyuma anamusaba yuko kuri ayo mafaranga azasangira n'abandi bantu bose bazagera muri bino bwato bwa Dimita. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo ahita abifuriza amahirwe masa, ubona ameze nk'aho wagira ngo hari ikintu ari kubaraga. Ndetse Olglen na Wojciech basigaye bameze nk'abumiwe bari kwibaza impamvu, ariko ibyo n'ubundi ntibyababuza gukomeza kwipangira imizigo yabo hamwe n'abakozi bake bari bafite. Gusa bakiri muri ibi ngibi, wa mugabo upfuye ijisho yabonye ikimenyetso cya Dragon kuri kimwe mu kibokisi mu byo bari gupakira, ahita agira ubwoba byatari ku buryo byanarangiye ari kuyu mugozi wa cya kibox kimwe hafi neza kwikubita kuri Toby, umwuzukuru wa kapiteni w'ubwato Elliot. Gusa ku bw'Imana Clemens wari uri aho hafi yahise akora ibishoboka byose atabara kato mbere y'uko cya kibox kimwe kubitaho. Igihe rero Wojciech yari gutonganya rwa rusaza rupfuye ijisho arubaza impamvu yari ugiye kwica umwuzukuru wa kapiteni, ngo yahise anamubwira yuko udashobora kujya muri buno bwato ahanini ngo bitewe na cya kimenyetso cya Dragon bari kwabonye. Ndetse aha ngaha rero tuvuga yuko ngo cya kimenyetso kigaragaza umwaku n'ibintu bibi biba bigiye kuba, ndetse kinongeraho yuko n'amafaranga yose cyari cyakoreye bayigumanira cyane ko kitakijyanye nabo. Nyuma kimaze kugenda rero, Elliot yashimiye Clemens kubw'igikorwa cye cy'ubutwari cyo gutabara umwana, hanyuma Wojciech ahita asaba Clemens yuko n'ubundi yakaza akajya mu mwanya wa cya gisaza cyo kimaze kugenda. Hanyuma rero ubwo Clemens ese yunga ku bandi bagiye kujya mu bwato, ndetse umwanya utarambiranye ubwato bwa Dimita bwahagurutse buva ku mwaro bwerekeza London. Hanyuma rero ubwo igihe yarimo agenda atunganya ibintu, kakana ngo ni Toby kaje guhura na Clemens, hanyuma gatangira kugenda kamwereka ahantu hatandukanye muri ubu bwato bwa Dimita. Ndetse mu kumutembereza, Toby yagiye kwereka Clemens ibice bigiye bitandukanye byanga mu bwato, harimo aho babika amatungo. Ndetse Toby ahangaha ahita ayishura yuko ngo ariwe ubushinzwe n'amatungo yose, ndetse ngo akaba yarabwiye sekuru yuko agomba kuzajya yitaho mu bihe bigiye bitandukanye. Ndetse Toby na Clemens banabonanye n'umutetsi Joseph uri n'umukristu cyane. Nyuma mu ijoro rero, igihe Elliot na Wojciech bari bari hejuru ku bwato, kapiteni yabwiye mugenzi we yuko urugendo rwerekeza London ariko urugendo rwe rwa nyuma muri buno bwato bwa Dimita, ndetse anongera yuko ibi nibimara kurangira azahita agira Wojciech kapiteni w'ubwato uzamusimbura. Ndetse ibi bintu nubwo bitungura cyane Wojciech, ariko aho ga promotion ntiyakanga nawe itabyemera. Nyuma rero igihe crew yose yari irimo gusangira, bose bari kuganira ikintu bazakoresha amafaranga bazahimbwa urugendo nirurangira, ariko Clemens we akaryuma kugeza igihe Elliot amubarije wicyo azakoresha amafaranga ye nibaramuka bayamuhimbye. Undi rero yasubiza yuko we ngo ibintu by'amafaranga nta n'ikintu abyitayeho, ngo cyane ko we igihe cyose ngo azakomeza kugenda asuzuma atembera, ngo cyane ko ari ibintu byinshi bashaka gusobanukirwa kuri ino si, azaze n'ikigara azahita asobanukirwa. Gusa mu buryo butunguranye bahise bumva amajwi ari guturuka ahandi babika amatungo. Ubwo rero Elliot na Toby bahise bamanuka kugira ngo bajye kureba ibyari byo, hanyuma Clemens nawe arabakurikira. Gusa bagezeyo Toby ikintu aba atari gusobanukirwa ni uburyo mu buryo butunguranye inyamaswa zose ziba zimeze nk'izidatuje ziri gusa kutabyatari. Gusa Clemens akamushura yuko ibi ngibi ari ibisanzwe bishobora kuba biri guterwa n'ikirere kibi cyane ko inyamaswa zibibona, ariko barimo bareba aho ngaho hose bumvise andi majwi ari guturuka habika imizigo. Ubwo Clemens yagiye nawe kureba ibyo ari byo, akigerayo yabonye kimwe mu bibokisi bari batwaye harimo icyahanutse, hanyuma rero arimo asuzuma neza yatunguwe no kubona kimwe mu kibokisi harimo umuntu
w'umukobwa. Uwo mukobwa rero wari mu kibox batari banabizi, yahise amwihutana kugira ngo ajye kureba niba nta kibazo afite. Ndetse Clemens bari gutekereza yuko umukobwa bagomba kumuvura bakamufasha, ariko abandi ahubwo bose barimo batekereza yuko uyu mukobwa bagomba kumufata akamujugunya mu mazi, cyane ko aba ari n'umuntu batari basanzwe bafitanye gahunda. Gusa kubera ukuntu uyu mukobwa aba arembye bya hatari, kapiteni kubera ko adashaka yuko ari umuntu upfira mu bwato bwe mu ruzinduko rwe rwa nyuma ari muri ubu bwato bwa Dimita, yemeranya na Elliot ngo bamuvure. Hanyuma rero bw'igihe Clemens nawe yari guhereza amaraso uyu mukobwa ari no gupompa kugira ngo byibuze infection yaba iri mu mubiri we yose ipfe. Kumbe burya aha ngaha bahita batwereka yuko haba hari inyamaswa iri mu kindi kiboksi handi n'ubundi hayibwaga imizigo, ariko abantu bose nta n'umwe ubizi. Nyuma rero gato bidatinze Clemens amaze gutanga amaraso, yasabye Tobi kugira ngo asigane na wa mukobwa mu gihe nawe yaragiye gusohoka hanze ngo arebe ukuntu ibintu biba bimeze. Nyuma rero azamutse hejuru ku bwato, Clemens yiyunze kuri Algalen kugira ngo barare irondo, cyane ko abantu bose batari buryame icyarimwe. Hanyuma igihe barimo baganira, Algalen yamusobanuriye yuko abantu benshi aha ngaha mu bwato bose nta n'umwe wari gushyigikira icyemezo cyo kugira ngo bafashe wa mugore, ngo kubera yuko bose babizera yuko ngo ari ikimenyetso cy'amahirwe makeya kugira umugore mu bwato bwerekeza ahantu kuri gutyo. Hanyuma igihe agiye kwerekeza mu kindi gice cyo ku ruhande kugira ngo arebe ukuntu ubwato bumeze, Olgan yasabye Clemens kuza gukubita ku bwato inshuro ebyiri n'abakeneye nk'ubufasha. Hanyuma Olgan yafashe ka spyglass ke atangira kureba aho ngaho hirya yari agiye, ariko arimo areba yabonye ikintu cy'inyamaswa utamenye icyo ari cyo, ariko umwanya muto we kita kiburirwa irengero. Olgan aba ari gushidikanya niba kuko ibyo bintu abibonye, ariko arimo asuzuma yabonye inyo hasi ukuntu wagira ngo ari nk'ikintu kivuye ahantu muri stock. Kurundi ruhande Clemens amaze kubona yuko Olgan ameze nk'umuntu watinze, yakomanze handi kugira ngo Olgan agaruke, ariko ntihagiye umuntu w'umusubiza. Hanyuma rero igihe arimo agenda mu buryo butunguranye, Olgan yamuturutse inyuma. Hanyuma Olgan atangiye kubaza Clemens niba nta kintu na kimwe yigeze abona aho ngaho mu bwato. Hanyuma mu gihe Clemens yavugaga yuko nta kintu na kimwe yigeze abona, Olgan yahise amubwira yuko we hari ikintu ngo kidasanzwe yababonye, ndetse ngo no gutekereza yuko hari ikindi kintu bari kumwe muri buno bwato cy'inyamaswa. Ahandi rero hasi mu bwato, imbwa yabonye ikintu cyo kiri kugendagenda aho ngaho hasi, ariko imbwa ishatse kwigira n'ubundi biza kurangira cya kinyamaswa tutarabona neza kize kiyica. Nyuma rero mu iryo joro Joseph yaje gukubitana n'umurambo wa yambwa, ndetse ibi bintu bimutera ubwoba byatari, cyane ko yahise ajya kureba n'ahari hasanzwe habikwa y'amatungo yose mu bwato, ahita abona yuko amatungo yose aba yishwe n'ikintu. Ha, ubutare rero ibingibi yahise ajya kubireportinga kwa Elliot n'abandi bagize itsinda baba ari kumwe muri ubwo bwato, ndetse bose batungurwa no kubona amatungo yabo bagendaga biriraho gake gake yapfuye mu buryo butunguranye. Hanyuma rero igihe Elliot yari ari kubabaza bose niba harimo umwe muri bo wabikoze, umwe muri bagenzi witwa Petrovski yavuze yuko abizi neza ko byanze bikunze ibingibi bifite ahantu bihuriye na wa mukobwa wabahaye ubufasha. Ariko Clemens avuga yuko ibyo ngibyo bidashoboka kubera ko kugeza amagingo ya n'ubu umukobwa batarorohirwa abakirwaye cyane. Hanyuma wocheke nawe ahita abyemeza, cyane ko umukobwa wari urwaye kuriya atari kubasha kubona imbaraga zo kujya kwica ikintu. Ubwo Clemens we yatangiye kuvuga yuko igishoboka ushobora gusanga imbwa wenda yaje kwandura nk'icyorezo, akaba ariyo yagiye kica za nyamaswa zose bari gukekeranya. Gusa Petrovski we n'ubundi ibingibi ntabwo bari kubyizera. Hanyuma rero igihe yaburanaga na Clemens, Olgan yahise ababwira yuko kuko ari shuwa nawe ijana ku ijana yuko ibingibi nta muntu w'ikiremwa muntu wabikoze, ndetse aha ngaha ahita yongera yuko mu bwato bwabo haba harimo ikibi, ndetse anababwira yuko aba yakiboneye akabona ikintu kidasanzwe mu ijoro riba ryahise. Nyuma rero ibyo byose byarangiye, Clemens yagiye kureba Katobi asanga kari kurira, akabaje ikibazo gafite rero akana gatoya katangiye kumubwira yuko ari kwishyira amakosa y'ibiba byose byabaye kuri ya matungo. Gusa Clemens akabwira yuko atari ngombwa yuko kagira ubwoba cyangwa kugira impungenge, akabwira yuko nta kintu na kimwe kari buhindure kubera ko n'ibiba byabaye byose atari amakosa yako. Nyuma rero inyanja yaje mu miraba, hanyuma rero igihe abagabo bose barimo batunganya ya migozi ifasha ubwato kugira ngo butarohama, Olgan yabwiye Clemens yuko mu ijoro ryahise aba yabonye ikintu giteye ubwoba byatari, kandi abizi neza ko ubungubu bari kumwe mu bwato. Ariko Clemens we ahita amubwira yuko ngo atajya yizera ibintu by'ikibi cyangwa amashitani, ngo kubera ko ngo aba ari ibintu byo gukabiriza bitabaho mu by'ukuri. Ariko Olgan akomeza gutsimbarara amubwira yuko hari ikintu kibi cyo kiri buri buno bwato. Ku munsi ukurikiyeho rero Clemens yakomeje guhereza amaraso wa mukobwa, ariko n'ubundi ntabwo aba ari koroherwa. Nyuma rero igihe yamusigiye umwana Toby amaze akanya yaragarutse, Clemens
umwana amubwira yuko ngo wa mugore aba yavuze ngo akavuga yuko izina ryitwa Ana ngariko nubundi nganasinzire abakomeza kuvuga ijambo kugabura byatari kishuri ryo munsi rero Joseph yabwiye Clemens ikintu kiba kidasanzwe aba yavumbye muri runo bwato yamubwiye yuko ngamaze iminsi muri runo bwato bwose ntambeba nimwe abonamo ndetse yongera yuko ngari ikintu kidasanzwe cyerekana yuko koko hari ikintu kibi kirimo runo bwato ubwo burya nta bwato na bumwe ngo butabamo imbeba nyuma rero igihe Petrovski noneho ari we wari warayironda arindiriye bagenzi be yumvise amajwi y'ikintu kiba kiri gukoma hirya hanyuma agiye kureba yabonye cya kintu cy'inyamaswa kiryamye hasi gusa mbere y'uko yayataka ya nyamaswa birangirimo kasi josi ahubwo akaba ari we yivugana mu iryo joro rero igihe Clemens yari yagiye kureba uko Ana ameze yumvise ikintu kivuga ku rundi ruhande rw'ubwato ubwo rero yazamutse hejuru kugira ngo arebe ibyo ari byo hanyuma arimo asuzuma yagiye kubonabona amaraso menshi yagiye atakara hasi n'akuma ka Petrovski ngo abantu bose baramenyeshejwe rero hanyuma mu gitondo bahita babona yuko ku gisenge cy'ahantu habikaga ya mizigo yose yo mu bwato haba hangiritse wagira ngo ari nk'ikintu kikubisemo kandi na Petrovski aba yaburi birengero ubwo kanya rero Ana yahise asohoka hanze aba yatangiye kubatangariza yuko ngo hano haba ari inyamaswa iri muri buno bwato kuko kandi bose bakeneye kuvamo mbere y'uko bose bica ariko Clemens wabonaga umukobwa ameze nk'uwatangiye kubwanuka yahise amuzirika ariko ubwo bamwe mu bari mu bwato be batangiye kwibaza neza yuko wasanga ibintu umukobwa ari kuvuga bifite rezo gusa nanone wayicheka babwira yuko ikintu cya mbere ugomba kwizera ku byabaye ari uko Petrovski n'injoro ashobora kuba yasinze bikaza kurangira nyereye akikubita hejuru y'aho babika imizigo ikaba ari accident wenda yaje kuba bikarangira nikase n'ibiki n'ibiki ibintu byo guhimba himba ndetse nubwo n'abandi bose babumva yuko ibyo bintu ubundi ari ibintu bitapfa kubaho gusa nta kindi kintu bose bapfa kubyemera nyuma ku ijoro ryo kuri uwo munsi rero Clemens yateye amaraso Ana amaze kumera neza yatangiye kubaza umukobwa ibijyanye n'ibyo yavugaga kare hanyuma umukobwa amubwiye yuko ngo ari inyamaswa iba iri muri bwato yitwa Dracula sekuru wa Vampiire yose ndetse ngo iyi nyamaswa niba yaramwizaniye muri buno bwato iyi Dracula ngo yarazengereje icyaro yaba yaravukiyemo imyaka myinshi ngo bityo uyu mukobwa baramuhaye Dracula nk'impano kugira ngo areke kubazengereza no kuzajya bataka buri munsi abica ndetse Ana yakuyeho umwenda yirika inkovu zo kugenda ribwa Dracula bagiye amurya mu mugongo hose ndetse abari kumubwira yuko ubu Dracula iba yarizaniye n'umukobwa hano mu bwato kugira ngo igende imurya ho gake gake munyunyuza kutorasa kuri ruhande rero igihe Olga n'undi mugenzi we Larsen ari bo barayirondo hejuru bageze gutya bumva ibintu biri gukubita hirya ku bwato cyane rero kuba babizi neza ko ari bo bonyine bari ku burinzi bahise bumva yuko byanze bikuntu ushobora gusanga inaya nyamaswa bamukwa ngo niya nawe yababwiye kare bityo rero bahise bakuramo ibyuma byabo ariko ku bw'amahirwe make yane ubundi ibyo byuma ntabwo babihagije kugira ngo bigire icyo bikora Dracula biza kurangira isohotse ikahita yica Larsen Olga ni ibingibi arabibona akahita yiruka ajya kwisha kuri ya migozi n'undi wabasanzwe bakurisha kugira ngo ayobore ubwato igihe haje imihingire gusa n'ubundi Dracula aho yari iri n'ubundi iramwataka abantu rero mu bwato rero igihe bumvise ubwato burimo bugenda nabi nk'aho wajya ngo nta muntu n'umwe utwaye ariko bazamutse hejuru basanga ari Olgaren na Larsen bose nta n'umwe uhari bose baburi wirengiwe ubwo batangiye gushaka rero nyuma y'akanya baza kugwa kuri Olgaren wari uri handi hejuru aba yahungiye ariko ari kuva amaraso menshi ubwo rero bahise bamumanura hasi ndetse nubwo yari akiri muzima ariko yahise atangira kuvuza induru byatari bigaragara nk'aho wagira ngo aba yafashwe n'amadayimoni ubwo rero Olgaren bahise bamumanura hasi mu bwato aho bagiye bamuzirika n'imigozi myinshi kubera ukuntu yameze nk'umuntu afashwe n'amadayimoni ariko izunguza mu buryo buteye ubwoba kandi budasanzwe ubwo rero Captain Elliot yahise ategeka Wojciech kubwira abagabo bose bari basigaye gushaka mu bwato kugira ngo barebe ko iyo nyamaswa banayibona ariko igihe bahugiye muri ibyo ngibyo Elliot asiga Katobi konyine ahantu mu cyumba hanyuma agasaba kwikingirana muri icyo cyumba gusa igihe abantu bose bari bazamutse hejuru barimo bashakashaka Olgaren yatangiye kwizunguza byatari aho yari azirikiye buryo byaje kurangira ya migozi yari hayiciye Tobi rero wumvise ibintu bikubita kuko byari byegeranye neza birangira afunguye icyumba yarimo abantu ntibajya bumva kugira ngo ajye kurebera ikintu bari kumva gikubita hirya ariko ubwo nasohoho nyuma y'akanya rero akana kaje kubona ari Olgaren uri kuza agasanga aturuka hahandi habikwa imizigo ndetse Katobi kaba kishimye kubona Olgaren yahise yoherwa kandi mu kanya yari arembye byatari ariko ibintu bihita bihinduka kubera ko Olgaren amaso yabaye umwera ameze nk'uri gukontororwa na ya nyamaswa ubwo rero ubwo yahise afata ka kana imisatsi atangiye kugenda gakurura akerekeza n'ubundi handi habikwa imizigo
ariko agakana gatoya biza kurangira kabashije gucika hanyuma kahita kinjira neza mu cyumba cya Captain Ogreneri yatangiye gukomeza gukurikira ndetse ageze ku muryango kandi kafunzo yatangiye gukubitisha umutwe ku muryango kugira ngo afunguke ariko hashize akanya gatoya bihita bihagarara ariko ukanya ka Toby kahise kabona yuko Dracula nawe mwenyewe abaraho ngaho mu cyumba b'imbere neza ka Toby rero kashatse guhuruza ariko nubundi abataba ntabwo bahagirira igihe kubera ko bahagira ibintu bimeze nk'ibyarangiye bageze ku muryango w'imbere yuko yinjira mu cyumba bose biboneye Dracula mwenyewe muri forume ye bwa mbere na mbere ndetse mu masegonda make cyane ifata ka Toby igashinga amenyo irangije itiva aho ngaho nyuma rero Elliot yasanze umwuzukuru aryamye hasi ameze nk'uwapfuye ahina kuna claimings yari kurebana ubwoba kubera ibintu bamaze kwibonera nyuma y'ibyo byose byarangiye Elliot yatangiye guhereza amaraso umwuzukuru kugira ngo arebe ko byibuza yakoroherwa Toby mu gihe abandi bose babagize itsinda baba bari kureba Olgaren aho baba bamuzirikiye bari kwibaza uburyo Dracula ari gukontroleramo Olgaren gusa muri ako kanya izuba ryahise ritangira kurasa hanyuma Olgaren atangira gusakuza ababwira yuko mu mubiri we yumva ari gushya ndetse bose baje gutungwa no kubona akazuba kakimukubitaho abatangiye gushya neza neza wagira ngo ni nk'ibishara nyuma rero bose basubiye mu bwato imbere gusa n'ubundi umwe muri kuru witwa Abrams n'ubundi abameze nk'umuntu wacanzwe atazi ngo ibintu byagenze bite hanyuma rero ukanya Joseph ahitaza akababwira ikiri kuba ababwiye yuko byose biri guterwa nuko muri buno bwato ngo barimo abanyabyaha benshi abandi n'ubundi ngo ibyo ntabwo bari kubyizera hanyuma Clemens yabwiye Wojcik yuko bashobora kuba basabyibuza kugira amahirwe yo guhangana na Dracula babashije kuyibona ari ku manywa cyane ko babonye yuko izana n'izuba hanyuma Wojcik yahise amusaba kureka gutekereza ibintu nk'ibyo by'ubugoryi ariko n'ubundi ibi ngibi ntabwo babigurahagarika Clemens gukomeza gupanga izindi gahunda zo kwidefanda baba ugomba gukora nyuma rero Anna yabonye Clemens yerekeje hamwe asanzwe abika imizigo hanyuma Clemens abwira umukobwa yuko ngo agiye kugenda agafungura ibi box byose birimo kugeza ageze ku cyo Dracula aba yishamo ku manywa ndetse nubwo asaba umukobwa kutamuherekeza ariko n'ubundi umukobwa birangira muherekeje ngo cyane yuko abashaka gufasha kuba kamikinga show yuko ino Dracula sogukuru wa vampire itagira mu Bwongereza ubwo rero batangiye gusuzuma liste y'ibyandiko byagiye birekeza buri kibox cyo cyo kiranga mu bwato baza kugwa kuri kimwe kiba cyerekeje mu Bwongereza kandi kidafite umuntu wacyohereje wavuga ko ari nka binyiracyo hamwe n'ibyo ngibyo rero bahise bakomeza bajya kuri icyo gisanduku n'ubundi cya Dracula yazimye batwiye kandi rero Joseph akubita imbunda Abraham akamusinziza kugira ngo ahite akikira mu kato abasige bose baraho ngaho mu kangate ariko n'ubundi Dracula biza kurangira amufushe ndetse akanamwica mbere y'uko agira ahantu hamwe ahungira gusa n'ubundi birangira bagishyize cyane ko bari bumvise ko bagenzi babo baba bamaze kumva ibyabaye kuri wa mugenzi wabo Joseph wari ushatse kubacika nyuma rero iminsi yari icumye hanyuma Elliot aza kubona yuko ibyo kuba ari guhereza amaraso wa mwuzukuru we Toby n'ubundi nta kintu kimwe biri gufasha ndetse ako kanya ahita yemera noneho ba bagenzi be kugira ngo bafate umurambo w'umwuzukuru we bawute mu nyanja ariko neza igihe be bagiye kubikora Elliot yatangaje yuko ngo abonye akaguru k'umwuzukuru we kari kwizunguza bose rero banza gutekereza yuko uyu musaza ari kubona ibintu bidahari umuntu wapfushije umwuzukuru ariko neza igihe bakuyeho umwenda wari umutwikiriye aho kanya bahise babona yuko tayari nawe bamaze guhinduka ivampire nyuma yo kurumwa na sogokuru wazo ndetse umwana rwose yahise yataka sekuru ariko aho kanya ahita akubita n'akazuba kari kurasa aho kanya akahita katwika vampire agakuraho ubwo rero umwana yahise ajugunywa muri ya mazi ariko asiga atwite sekuru byatari kubera yari amwegereye nyuma y'ibingibi byose rero Clemens na bagenzi be batangiye gupanga uburyo bagomba kwica Dracula cyane ko bari basigaje umunsi umwonyine kugira ngo bagere i London hanyuma igihe barimo bibaza impamvu noneho Dracula amaze iminsi nta wundi muntu irica wambaye umuniana yabasobanuye yuko ubungubu ngiwe yabare kugira ngo ibashe kubona amafunguro azabasha kuyifasha kugeza neza igihe izabigereye i London itazicwa n'inzara gusoma na kukanya Clemens wese azana igitekerezo cyo kugira ngo n'ubwato buburuhamishe iki gitekerezo ntabwo wicika gikunda ariko Clemens biza kurangira kimwumvishije ndetse nyuma cyo gitekerezo bagishyira Elliot uhita ubabwira yuko ngo Dracula amaze iminsi ari kumutera mu nzozi amusezeranya ibintu bidashoboka ngo yuko umwuzukuru we Toby azamugarurira gusa Clemens na Anna bamwumvisha yuko ibyo ngibyo
bidashoboka ari Dracula iri gukina n'ubwonko bwe ndetse ubwa mbere koko Captain uri wabanje kubyemera abanza gufata imbunda kugira ngo abice bose ariko nyuma bikaza kurangira yemeneje na gahunda zabo bapanze mu ijoro rero ryo kuri uwo munsi ukurikiraho bamaze neza gupanga gahunda yabashyize ku murongo Clemens yabwiye Ana yuko ubungu bashaka yakisubira handi n'ubundi yari yitsimbye akije ariko umukobwa amubwira yuko we n'ubundi afite uburyo akonekise na ya Dracula cyane ko yari muri inshuro nyinshi bityo rero ari umuntu w'ingenzi cyane mu kumenya ahantu iri n'ibiri aho hafi cyangwa iri kure ndetse umukobwa kandi nawe ugomba kubafasha kugira ngo babone uburyo bwo kuyica nyuma rero umukobwa ngo ntiyanabe bateze nk'agatego Dracula yanze kuza neza hanyuma abonye itaje ashize akanya natangiye kubwira ba Clemens yuko Dracula ibizi gahunda z'ibintu byose baba bapanze ndetse mbere yuko bagira ikintu kinini na kimwe bakora none wese wabona yuko Dracula iyo amaze no kumera amababa none nishobora no kuguruka ndetse mu mwanya wihuse cyane rwose yahise yica Abrahams ndetse inataka Wojciech gusa birangira hanutse hejuru akikubita hasi mu bwato hanyuma rero igiye Wojciech yari kugenda afungura imwe mu mwenge kugira ngo amazi atangire yinjire mu bwato buze kuruhama Dracula n'ubundi birangira imwivuganye hanyuma rero igiye Clemens nawe yatangiraga gushaka ngarebe ko yabona abagenzi be Dracula noneho yataka Elliot yarangiza ikamufata ikamuzikira neza kuri direction y'ubwato mbere y'uko umusaza apfa gusa Clemens yamugezeho umusaza atarapfa umusaza amubwiye yuko abantu bose bagomba kuzamenya yuko yakoze ibishoboka byose kugira ngo arebe yuko yarinda ubwato no kwica Dracula abe nko kumutera ka courage nyuma yari amaze gusezanya umusaza yuko ari bukora ibishoboka byose kugira ngo ariko yakice Dracula imaze kwica abantu bose akaba ari wumva ushobora kuyica n'agahinda kose umusaza amaze kwita Imana yatangiye kuvuza induru asaba Dracula gusohoka yo akaza bagahangana ngo cyane ko kanaka yaba atakiri kuyitinya nk'inyamaswa Dracula yese ziramudia ariko mbere yuko yica Clemens wamuhongo ni anayiseza aho hari umugozi warufashe ikintu cy'igiti ahita uca hanyuma cyagenda gikubita Dracula ifatirwa neza muri icyo giti imbere cya giti cyinjiramo neza ifatirwaho ngaho ndetse nyuma gato rwose Ana na Clemens biza kurangira basimbukiye mu mazi bakanifata ku bice by'ubwato kubera ko babusize buri kujyamo amazi bukarohama kugira ngo byibuze babashe kugera ku nkombe z'amazi bakibazimo bwa bwato bwa Dimitri rero babutarabasha kujyamo amazi bwose ndetse baburi no kwihuta birangira ya Dracula yikuyemo cya giti cya cyayinjiyemo ndetse ikahita inacika kurudi ruhande rero Clemens na Ana babakiri gustragoringa bari kuri ka gace gato kakato gusa bari kugenda mbere yuko bagira neza ku nkombe aho kanya Ana yise yereka Clemens yuko nawe infection yari isanzwe iri mu maraso ya Dracula yari muri igihe kinini tayari bamaze kumugiraho ndetse umukobwa abwira Clemens yuko badashobora kujyana i London kubera ko nawe mu kanya gatoya ari we yamaze guhinduka vampire nk'abandi bose ari nako Clemens bari kusaba umukobwa kugira ngo yibuza yihangane kubera ko ngo wasigaranye agahe gato kugira ngo bagire mu Bwongereza abe yamuvuze ku mukobwa akamugayo ko ibyo bintu bidashoboka ndetse muri ako kanya rwose umukobwa yatangiye guhindukira ari imbere hano izuba ryari rigiye kurasira hanyuma izuba rikimukubitaho Ana nawe yatangiye kwaka nk'uko andi mavampa yose byagendekera izuba ryagezeho kubw'amahirwe rero Clemens byaje kurangira ageze neza ku nkombe hanyuma nyuma yo kwisukura ibintu byose bimeze neza yahise ajya neza kuri ya merekezo aho cya kibox cya Dracula cyagombaga kugezwa hanyuma igihe ari ibiri muri restaurant ari gupanga ikintu agiye gukora gikurikiraho yabonye Dracula noneho yikubitiye imyambaro bigaragara ko barageze mu Bwongereza kera abantu bamire n'aba barya yicaye neza hafi hano yari ari gusa Dracula ubura mu buryo bw'amasegonda undi yasohotse hanze kugira ngo ajye kureba niba koko ari we hanyuma abona Dracula ari imbere neza ubwo rero Clemens yahise yambaye urugamba akurikira Dracula bigaragara yuko yari agiye kuyihiga agahorera abagenzi be bose ibe ari kimuri bwa bwato ndetse gafilime kacu k'uyu munsi nanga karanjye nizera ko kabashimishije igini the focus until next time peace